irisanganya ryabaye ahagana sambiri z'ijoro rishyira kuri uyu wakane tariki ya 2 kwezi kwa 9223 mu mudugudu wa kanyinyi akagari ka ruhanga umurenge wa gisozi mu karere ka gasabo aho igikuta cyari dutse kimanukana n'inzu yaricyubatseho maze bigwira inzu yarimo umugabo n'umugore n'abana babiri muhorakeyelewona uri mu kigero cy'imyaka mkm 2 n'abana be babiri umuhungu n'umukobwa bose bahise bapfa maze mbona imana loyezi w'imyaka 3atu ahita ajya muri koma nk'uko munyandeko enarsise wapfushije umukazana na nabuzukuru be babiri yabibwiye tv na radio 1. abantu babaye mu mvura yabaye mu mvura ya sandali zani rora inzu y'umugabo utuye haruguru y'ibanze yahanutse yahanutse igura abana banjye umuhungu banjye wari ufite umugore n'abana babiri umugore ahita apfa n'abana be amazi ya rigore yanyuraga rigore yaratobotse niyayisana ayoboreraho n'igitembo cy'amazi igitembo cy'amazi byari bimaze igihe uretse ko tutari twara byari bisa n'ibimaze igihe twamaze amasaha atatu amasaha atatu arenga kubakuramo abaturanyi b'uyu muryango baravuga ko batewe ubwoba no kumva inkuru y'uko umuturanyi wabo apfannye n'abana be babiri twari turi mu nzu twumva baratundi ngo harabona inzu ikwiriye abana babiri n'umubyeyi nyine bapfuye muremure imiryango yose uko yajeze ikaba yarangije yashize abantu bangahe bane bose bapfuye ubwo nanjye bambwiye nari ndi munsi y'umuhanda niho nari ntuye ndaza nsanga amazi mbese intuzu inzu yo haruguru y'urugo yaguhiriye abo bana yabagwiriye bahezemo ibibuye byabatengukiye kugira ngo babakuremo bashyizeho imbaraga nyinshi cyane baratubwira ngo hano haruguru inzu iguhiriye abantu nta hageze nyine kugera ngo ejo heza hepfo nsanga amazi arimo aracucumukamo hepfo baratubwira ngo umumama n'abana babiri barapfuye ni inkuru bavuga ko ibasigaye isomo ryo kwimuka ahashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga kuko bakeka ko iri sanganya ryatewe n'umuturanyi wacu ku icyobo cyohereje amazi muri iki gikuta yari yarubatseho indi nzu ubundi iri somo rihari ni uko abantu bazajya bubaka neza ibikuta bakabikomeza kandi n'akagiro umuntu wubaka inzu ngo ayubake urabona ko igikuta cya kimeze kuriya undi ngo yubakeho ashyireho agomba kuhareka hariya cyo gikuta ubundi agomba kukihorera ntashyireho indi nzu turatubwira bati guhera saa sita abantu baba barimo ture twavuye muri aya mazu nta muntu wemerewe kurara muri ino karitsiye muri ino nzu saa sita saa sita tugomba kuba twavuye hano twagiye kutuhesha nyine ni ukubura ubushobozi kuko ufite ubushobozi nibarinda no kuvuga kuko ibyo ibyabaye ku bantu twabibonye natwe twakwibwiriza tukagenda dufite ubushobozi ariko n'ubushobozi dufite bamwe nibo kugenda umunyamabanga nshingwabikorwaho umurenge wa gisozi musa asangoye providence yahamije aya makuru ndetse avuga ko bari kwihutira kwimura abatuye aho gushyira ubuzima bwabo mu kaga muri ibi bihe by'imvura nyinshi kandi ko abatishoboye barafashwa kwimuka ruraza rugwira inzu inzu abo bantu bari baryamyemo bahasiga ubuzima abayobozi batandukanye bagiye batanga impuruza ko abantu bagomba kwimuka ko mu kwezi kwa cyenda hari buri dasanzwe n'aba rero n'ubundi nabo bari bizi ko bagomba kwimuka ariko kubera n'iki kiza cyabaye ubu turimo kugera bibutse nabavuga ngo ni ukubibutsa kuko abahatuye ahangaha hose ubonaha hanamye n'ubundi bagomba kwimuka mu buryo bwihuse ariko ikihutirwa ni ugutabara ubuzima bw'abantu ibindi byose biraza nyuma gutabara ubuzima bw'abantu ubwiyi nkuru yamaraga gutunganywa imirambo ya banyakwigendera yari yajyanywe ku bitaro bya kakiru naho mbona imana loyizi wari wajyanywe ku bitaro bya kibagabaga yari yamaze kuva muri komarima abasha kuvuga ni mu gihe inzu zubatse ahashobora gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga zari zamaze gushyirwaho ibimenyetso by'uko zigomba kuvaho ibizwi nka towa ndetse abaturage bari bamaze kubwirwa ko batongera kurara muri ayo mazu jean batiste nkuru nziza tv One.